Shalom nanone inshuti zanjye bene data banumumurikira ubwambere ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amahoro n'imigisha bikomeze kubana namwe mwese aho muherereye hirya no mu mpande zose ndetse n'abanyu bose tujye kuganira ariko n'ikibazo nanone umuntu wese yaba akwiye kwibaza byaba bikwiye ko abana b'Imana banywa inzoga ubyibaze nanjye mbyibaze kandi turareba n'icyaha cya Dawidi. Amagambo tujye kuganira aba diaspora mubasha kuyumva neza kandi ndabinginze ngo tuyiteho ariko nabwo ari kuvuga ko ari bo gusareba ahubwo aratureba twese. Igihe kimwe ubwo nagiye guteranira ahantu nasanze umwe mu bizera b'iryo torero yari yagize isabukuru y'amavuko. Nyuma y'amateraniro yatumiye abantu abararikira kuza gusangira nawe vino. Natekereje ibyo ari byo ariko kubera ko nari umushyitsi ndabyihorera. Ikindi gihe nasubiyeyo uwari uhagaze ku ruhimbi abwiriza wagiraga ngo yanyweye nyuma yo kunywa bamwinika mu cyengero bitewe n'umwuka wamuvagamo uko yasaga n'uko yitwaraga. Umusa amagambo yavuze yari yuzuye kwishyira hejuru ubugome kandi yabereye benshi igisitaza n'ikigusha. Aho nagerageje kubaza ariko bambwira ko kunywa vino atari icyaha. Danieli igice cya mbere umurongo wa munani n'ubundi ushize twarebye ku mirire uyu munsi tujye kureba kuri vino. Ubwo Danieli yari ari mu gihugu kitari cyo wabo yategekewe ifunguro n'umwami Nebukadinezari ndetse na vino yanywagaho. Ariko Danieli agambirira mu mutima we kutaziyandurisha ibyo kurya cyangwa se vino y'umwami. Danieli igice cya cyenda ku murongo wa kabiri hatubwira ko yari yaragize igihe cyo gusoma. Ntabwo yasomye iby'ubuhanuzi bwavugaga gusa, ahubwo yasomye n'uko agomba kwirinda kwitwara igihe bazamara mu bunyage mu gihugu cy'amahanga y'abatarasengaga Imana. Asobanukirwa kandi ko igihe cyagenwe n'ikirangira Uwiteka azabagenderera akabasohozaho ijambo ryiza. Kubwo gukunda kwiga ijambo ry'Imana, Danieli yari azi kandi ko ibyanditswe byera bivuga kuri vino. Yari azi kandi n'ingaruka zayo mbi iyo zigeze mu mubiri. Mbese byaba bikwiye ko abana b'Imana banywa vino, banywa inzoga? Imigani igice cya 20 umurongo wa mbere hatubwira ko vino ari umukobanyi, inzoga zirakubaganisha kandi ushukwa nabyo ntagira ubwenge. Ushukwa nabyo ntagira ubwenge, mbese ubwenge ni iki? Ijambo ry'Imana ritubwira mu gitabo cya Yobu igice cya 28 ku murongo wa 28 ko kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Iyo tugiye mu gitabo cy'imigani igice cya 8 umurongo wa 13 haratubwira ngo kubaha Uwiteka no kwanga ibibi, ubwibone n'agasuzuguro n'inzira y'ibibi, n'akanwa k'ubugoryi, ibyo ni byo Uwiteka yanga. Kubera urukundo Danieli yakundaga Imana rwatumye amenya ibyikunda ngo arusheho kuyinezeza ndetse ashaka no kumenya ibyo yanga ngo abizibukire kandi niko yabikoze. Mbese twaba dukunda Imana beneda? Yohana igice cya 14 umurongo wa 15 haravuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye. Inshuti zacu zo mu isi tugena igihe cyo gusabana nazo kandi duhora twifuza gukora ibyo kuzishimisha kugira ngo tugumane nazo, nyamara haba ubwo zidusize kandi ntacyo tutazikoreye. Muri aka kanya reka dutekereze niba tujya tugeragaye ko gusabana n'inshuti yacu Yesu kandi duharanira
gushaka kumenya ibyo ikunda kandi tukabikora. Dutekereze kandi niba twihatira no kumenya ibyo yanga ngo turizibukire. Urukundo Daniyeli yakundaga Imana yaharaniye kuyibaha indahemuka, yewe no kugeza igihe yari mu gihugu kitari icy'iwabo. Abadiaspora mwese aho muri hatandukanye ndabasuhuje, kandi mbabwira nti Daniyeli atubere icyitegererezo. Twe gushukwa n'ibintu bitandukanye by'amahanga turimo ngo bitwibagize gukunda Imana no gukunda gukora ibyo gukiranuka. Tugenzure aho duteranira n'abo duterana, kuko no mu nsengero Satani hategeye. Kandi kugira ngo tubashe gutsinda ibishuko bye, nuko tugira igihe cyo kwiga ijambo ry'Imana ku giti cyacu. Nibwo tuzasobanukirwa n'ibyejejwe, ibyanduye, ibihumanye n'ibidahumanye, nuko twabitandukanya. Reka turebere hamwe zimwe mu ngaruka mbi z'inzoga ku batoranijwe n'Imana. Matayo igice cya 24, umurongo wa 37, Yesu yatubwiye ko abo mu gihe cya Nowa baryaga kandi bakanywa. Ibyo turya n'ibyo tunywa bigira ingaruka ku myitwarire yacu. Itangiriro igice cya 5, igice cya 6, ku murongo wa 5 kugera ku wa 8, haravuga ngo Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi, kandi ko kwibwira kw'imitima yabo itekereza ari ku Uwiteka ryose. Murongo wa 6, Uwiteka yicujije ko yaremye abantu mu isi bimutera agahinda. Ku murongo wa 7, Uwiteka avuga ko azarimbura umuntu yaremye. Ku murongo wa 8, Nowa agirira umugisha ku Uwiteka. Ijambo ry'Imana rikomeza ritubwira uko abo mu gihe cya Nowa barimbutse, hagasigara Nowa gusa n'abo mu muryango we. Bene Data, nshuti zanjye, bantu mumurikiye ari ubwa mbere, Uwiteka nagutoranya akaguha umugisha, akaguhamya kuri wowe uri umukiranutsi, uri inshuti ye. Ujye uzirikana ko ibi bitanezeza umwanzi, kandi ko azakugabaho ibitero. Ariko ikizatuma ubasha gutsinda ni uguhora wisunga Imana ku manywa na nijoro. Itangiriro igice cya 9, ku murongo wa 20, nyuma y'umwuzure, Nowa atangira guhinga ubutaka ateramo uruzabibu. Murongo wa 21, Nowa anywa vino yarwo arasinda, yambara ubusa mu ihema rye. Nowa yari azi ibyo vino yakoresheje abantu ba mbere y'umwuzure, nuko barakaje Imana kubw'ingeso zabo mbi, ikicuza impamvu yaremye umuntu n'urubanza baciriwe rwo kurimbuka. Ariko noneho Nowa yanyweye vino. Mbese waba wibaza impamvu yateye Nowa kunywa vino? Nuko ari we wenyine Imana yahamije ko ari umukiranutsi muri kiriya gihe. Ibi ntibyanezeza Satani, ashaka icyamukoza isoni kandi kigatuma Uwiteka amurakarira. Ariko Imana yicunye imbabazi, igirira umugaragu wayo Nowa imbabazi. Satani aba ari umwara. Tube maso, kuko Satani afitiye urwango abana b'Imana. Tekereza kandi nanone Dawidi, umwami watowe n'Imana. Ibyo Satani yamukoresheje igihe yaramukinguriye umutima, akamutera kwifuza umugore w'umwe mu ngabo ze zari zikomeye. Samweli wa 2, igice cya 11, umurongo wa 1, haravuga ngo nuko umwaka utashye mu gihe abami batabariraga zirikanira ijambo, Dawidi atuma Yowabu n'abagaragu be n'Abisirayeli bose barimbura Abamoni kandi bagotana Raba. Ariko Dawidi yigumira i Yerusalemu. Ijambo ry'Imana ritubwiye ko mu gihe abami batabariraga, Dawidi yohereje ingabo n'Abisirayeli bose, ariko we akigumira i Yerusalemu.
bivuze ko Dawidi yari ahantu atagombaga kuba ari, ahubwo yakagombye kuba yari ku rugamba we yigumira i Yerusalemu. Ibi byatumye umushukanyi amufata bimworoheye. Nshuti bene data, tugenzure niba turi aho tugomba kuba turi. Ni bande batuzungurutse, inshuti zacu ni bande, mbese twaba duhuje icyerekezo. Igihe turi aho tutagomba kuba turi, kugwa biroroshye. Dawidi yarebye umugore wiyuhageraga aramwifuza, abaririza nyirawe aramumenya. Nubwo yari uwo mu ngabo ze, ntacyo byari bivuze kuko yari yemeye kuyoborwa na Satani. Umurongo wa gatandatu wo muri Samweli wa kabiri mu gice cya 11, Dawidi yagerageje guhisha icyaha cye yari yakoze mu kohereza Uriya iwe mu rugo, ariko Uriya yakundaga Imana, yari azi aho agomba kuba kandi yari afite gushyira mu gaciro no kuzirikana abandi, maze yigumira hamwe n'abandi bagaragu ku murimo, abirutisha kujya kwinezererwa mu rugo n'umugore we. Dawidi umugambi we abonye kutagezweho, aramuhamagara amuha ibyo kurya no kunywa, amuri imbere aramusindisha. Dawidi amaze kubona icyo akoze, yagiye kwirarira kwa Uriya, kuko inzoga zari gutuma Uriya atamenya ko Dawidi yageze iwe. Nicyo cyatumye Dawidi amusindisha kandi amenya ko amaze kumusindisha. Ariko kandi Dawidi yabonye ko atazakomeza guhishira icyaha cye, ahitamo kwicisha Uriya. Mbese tuvuge iby'abakobwa ba Loti mu itangiriro igice cya 19 guhera ku 31 kugera ku 33, tubona uko abakobwa ba Loti bagiye inama yo gusindisha se kugira ngo babone abana. Ngongo wa 31 uravuga ngo, uw'imfura abwira murumuna we ati, dore data arashaje, nta muntu mu isi wo kuturongora nk'uko abo mu isi bose bakora. Reka dutereke data vino turyamane nawe. Murongo wa 33, bateretse se vino, ntiyamenya ko yaryamye cyangwa se yabyutse. Mbese ubwoko bw'Imana bukwiye kunywa vino cyangwa inzoga? Mu kwiga ijambo ry'Imana, Daniyeli yari yarasobanukiwe n'ububi bwa vino n'inzoga, kandi ko atari ikinyobwa Imana yageneye abana bayo, agambirira mu mutima we kutazaziyandurisha. Uwiteka yari yarabujije abatambyi kunywa ibisindisha. Reka dusome mu Balewi igice cya 10 ku murongo w'8. Uwiteka abwira Aroni ati, ntukanywe vino cyangwa igisindisha kindi wowe n'abana bawe muri kumwe. Iryo ribabere itegeko ridakuka mu bihe byanyu byose. Mubona uko mutandukanye ibyera n'ibihumanya n'ibidahumanya. Petero wa mbere igice cya 2 ku murongo wa 9 akavuga ngo, ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe, abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera n'abana Imana yaronse, kugira ngo mwamamaze ishimwe ry'iyabahamagaye, ikabakura mu mwijima ikabageza mu mucyo wayo witangaza. Turi abatambyi b'ubwami, turi ishyanga ryera, abantu b'Uwiteka yaronse. Ku bw'ibyo ntitwemerewe kunywa vino cyangwa ikindi gisindisha cyose, kugira ngo tubashe gutandukanya ibyera, ibihumanye n'ibidahumanye. Petero akomeza aduhugura ku murongo wa 11 ngo, bakundwa ndabahugura ubwo muri abasuke n'abimukira, kugira ngo mwirinde irari ry'umubiri ry'uburyo bwinshi rirwanya ubugingo. Iyi si ntabwo ari iwacu, turi abasuhuke n'abimukira. Ibyo tugomba kwirinda ku bw'ibyo tugomba kwirinda ikintu cyose cyazatuma tutazagera mu rugo iwacu mu ijuru. Yohana wa mbere igice cya 2 ku murongo wa 17 haravuga ngo, kandi iyi si irashira no kwifuza kwayo, ariko ukora ibyo Imana ishaka azahoraho iteka ryose. Mu gitabo cy'imigani igice cya 8 ku murongo wa 13 Uwiteka yatubwiye ibyo yanga.
mu gitabo cy'Abalewi igice cya 10 umurongo wa 8 tubona uko Uwiteka yabujije abatambyi kunywa vino n'ikindi cyose gisindisha. Petero wa mbere igice cya 2 umurongo wa 9 tubwiwe ko turi abatambyi b'ubwami. Uyu munsi nifuje kubibutsa ko turi abatambyi b'ubwami, ishyanga ryera, abantu Imana yaronse ngo tumenye ko turi abera, maze tugambirire nka Daniyeli kutiyandurisha cyangwa se kutaziyongera kwiyandurisha ibisindisha cyangwa vino. Nowa yaranywe yarasinda yambara ubusa. Mbese ni bangahe tubona bambaye ubusa kubera inzoga? Uriya yarasindishijwe ntiyamenye ibiri kubera iwe. Ni bangahe basindishwa nkawe? Abakobwa ba Loti basindishije se ngo babone abana? N'abantu bangana iki bakoresha iyi nama mbi y'abakobwa ba Loti ngo basarure umuvumo? Utekereza umubare w'abasindisha abandi nka Dawidi ngo basenye ingo z'abandi, bagakurikiza kugirira nabi ab'umuryango bakoresheje yewe n'amarozi. Uwiteka yemera ko ibi byose bibaho, ariko ni umucamanza utabera. Dawidi yamenye icyaha cye aracyihana kandi yarababariwe, ariko ntibyakuyeho ko ahanwa. Nawe rero ubikora, menya uyu munsi kuri gukora nabi wihane, kandi Uwiteka azakubabarira. Ushobora guhanwa cyangwa ntuhanwe, ariko kwihana nibyo by'ingenzi. Hari abavuga ko kunywa inzoga ntacyo bitwaye, cyangwa se ngo kunywa akarahure kamwe atari icyaha. Yemwe bantu mwibwira mutyo, reka ngire icyo mbibariza. Niba leta zose zo ku isi zihuje itegeko ry'uko uwanyoye inzoga atemerewe gutwara imodoka, ubirenzeho yafatwa agahanwa. Imana yo ntizahana ubwoko butumvira. Inzoga ziyobya ubwenge, umuntu ntamenye icyiza n'ikibi. Mbese birakwiye ko sinyobwa n'abana b'Imana? Amarira yaba akomoka ku banywa inzoga. Aho mu rugo hahora intonganya, hataranga urukundo, abana barirwariza, bambaye ubusa, nta byo kurya, bavuye mu ishuri, bibera mu muhanda, bishoye mu ngeso mbi, bahunze iwabo. Amarira y'aba bana yageze ku Mana, kandi Uwiteka azabahorera. Amarira y'abakubitwa n'abo bashakanye kubera inzoga. Mu rugo habaye indiri y'intambara, ntihakirangwa amahoro, abaho bifuza ubuhungiro bakabubura. Ayo marira yageze ku Mana kandi azatabara. Ntazababarira abanyepfa ry'inzoga bagirira abandi nabi. N'amafaranga ngahapfusha ubuswa. N'amafaranga ngahapfushwa ubusa ngo aragurwa inzoga kugira ngo abantu bahozirare, bahazirari ryabo binezeza, kugira ngo kandi basohoze inama mbi nk'iya Dawidi cyangwa se y'abakobwa ba Loti. Amafaranga ni impano. Uwiteka azabaza umuntu wese uko yakoresheje impano yamuhaye. Hariho abanywa inzoga kubera ibibazo, kugira ngo bibagirwe cyangwa se babone ibitotsi. Nimusigeho kwigirira nabi, kuko iyo zigushizemo ibibazo biri kuba kuruta mbere yo kuzinywa. Nyamara kandi Uwiteka ni igisubizo cy'ibibazo byose kumufite, kandi aha abakunzi b'ibitotsi. Nimushake Uwiteka, ntabwo muzigera mukorwa n'isoni. Muntu usenga ukaba ufite akabari cyangwa se ucuruza inzoga, waba uzi ingorane business yawe cyangwa se umurimo wawe wateje kandi n'ubu giteza mu miryango myinshi n'ingaruka byabagizeho? Ushobora gutekereza ko nta cyaha kirimo gucuruza inzoga, ariko uzirikane ko turi abatambyi b'ubwami, kandi abatambyi batari bemerewe kunywa inzoga. Uzirikane kandi ko Imana yatumye marayika wayo kuburira ubwoko bwayo kwirinda inzoga n'ibisindisha. Watekereza nka nyina wa Samson, Elizabeth, nyina wa Yohana Umubatiza.
rero ntibyari umugambi w'Imana ko abantu banywa ibisindisha. Ntibikwiriye gucuruza ibihumanya abantu. Uyu munsi ndakugira inama yo guhindura business, yo guhindura umumaro, umurimo. Uzaba wikijije kandi ufashije n'imiryango myinshi. Bizakuzanira umugisha mu cyimbo cy'umuvumo. Birakwiye ko waba inzira iyobora abantu aho gukirira, aho kubabera inzira igana ku kurimbuka kandi na OTCC. Tekereza impanuka z'imodoka ziterwa no kunywa n'inzoga. Abana bahohoterwa ndetse n'abakozi. Inama mbi zose zisohozwa hifashishije inzoga. Ni kuki wahitamo gukungahazwa n'abo uyobora mu irembokiro? Gereza, inzu z'inkiko n'amavuriro byuzuwemo n'ibyatewe n'ingaruka za business ukora. Ugurisha imitima n'imibiri by'abantu nka Babuloni, kandi nyuma yawe hahagaze umurimbuzi w'imitima y'abantu. Bishoboka kandi ko waba utanga amaturo yo gushyigikira itorero cyangwa se umurimo w'Imana, ariko amaturo yawe ni kizira kuko amafaranga utanga yuzuye w'amaraso. Uyu munsi hindukirira Imana bigishoboka. Waba warashatse akazi ukakabura, ariko ukabona ko mu kabari cyangwa se hoteli cyangwa ahandi hantu baserura inzoga, ukimara kumva ingaruka mbi na kaga inzoga zateje mu miryango, rekeraho gukomeza guserva ibiyobya ubwenge bw'abantu bikabajyana mu kaga ko kurimbuka. Senga Imana uyisabe wizeye, wishingikirije ku masezerano yayo, uyisabe kuguhindurira umurimo aho uzaba umuhesha w'umugisha mu cyimbo cy'umuvumo no gukururira amakuba abantu n'ibyago. Hariho abantu bagira inyota y'inzoga, ntibaguheka batayinyweye, niyo batabashije kuyigura bajya kuvumba. Niba uri muri aba kandi ukabusenga, uri umubwiriza, uri umuririmbyi, menya ko mu byo Uwiteka yaduhaye hatarimo inzoga, maze usabe Kristo udushoboza byose akubashishe kuzivaho. Gusa kuzivaho ni ubushake bwawe, kandi utazivuyeho ku neza ushobora kuzivanwaho n'indwara cyangwa n'inkuru mbi. Nyamara ntacyaba cyiza wifatiye umwanzuro wo kuzivaho. Ingaruka mbi zitarakugeraho. Abakorinto ba mbere igice cya gatandatu ku murongo wa 19 ndetse n'uwa 20 aravuga ngo, mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Petero wa mbere igice cya 4 umurongo wa 7 akavuga ngo, iherezo rya byose riri bugufi, nuko mugire ubwenge mwirinda ibisindisha, mubona uko mugira umwete wo gusenga. Waba uteranira ahantu bemera inzoga kandi bakaba bazinywa ndetse ntibatinye no guhagarara ku ruhimbi banyweye, fata umwanzuro wo gusohoka muri Babuloni, kuko abasinzi badafite umwanya mu bwami bwo mu ijuru. Ibyahishuwe igice cya 18 ku murongo wa 4 haravuga ngo, iraguye Babuloni ikomeye, bwoko bwanjye nimusohokemo kugira ngo mwe gufatanya n'ibyaha byawo, mwe guhabwa no ku byago byawo. Nk'uko guhera kera Uwiteka yagiye yihanangiriza ubwoko bwe kwifatanya n'ayandi mahanga, kandi twabonye ko n'uwo musengana yakubera umunyamahanga bitewe n'uko kamere ye irarikira ibyo Imana yanga. Ndabinginze ngo tugenzure aho duteranira. Twe kwita ku rugwiro twakiranwa, haba aho duteranira cyangwa se abo duhura nabo. Kuko niba ari abanywi b'inzoga, abakunzi ba vino cyangwa se ibindi bisindisha, natwe biroroshye kuba twazazinywa.
twitandukanirize nabo kubabera. Reka dusoze n'isengesho. Uwiteka Imana idukunda, tugushimiye urukundo dukunda, ibambe n'imbabazi udahwema kutugaragariza uko bukeye n'uko bwije. Utubabarire ibyaha byacu, utwezeho imyanda yose, utuboneze Data. Tugushimiye kandi ijambo ryawe uduhaye, aho twibukije ko turi ubwoko bwatoranijwe abatambyi b'ubwami. Utwigishije ko tutagomba kunywa inzoga cyangwa vino. Nyamara muri twe hariho ababazwe na vino n'inzoga. Mbazanye imbere yawe Data, wowe ubazi kandi uzi n'ibibakwiriye, ngo bahe gusobanukirwa n'ingaruka ziterwa n'inzoga, haba kuri bo ubwabo, ku muryango no ku gihugu. Aho guca imanza z'ukuri kwabuze, intambara mu miryango, ubusambanyi n'ubwicanyi, ihohoterwa ry'abana ndetse n'iry'abakuze, impfu zitunguranye ndetse n'impanuka, ibyo byose bitewe n'inzoga. Reka habaho gusobanukirwa n'ibi byose, kandi bamenye ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu, ariko kandi impano y'Imana ari ubugingo buhoraho. Maze uyu munsi ubabashishe kwihana, bityo bahitemo ubugingo buhoraho mu cyimbo cy'urupfu. Nsengeye kandi abantu bose baba mu gihugu kitari icy'iwabo, ngo ubane n'imitima yacu, uyobore intambwe zacu ndetse n'intekerezo zacu, tube abahamya b'ukuriho kandi uri Imana ibihe byose, itangiriro n'iherezo, ushobora byose, kandi ko imigambi yawe ari myiza ku bakwizera bose. Ndetse utubashishe tukumenyeshe abatakuzi, abatakwizera. Twamamaze iby'ingoma yawe uri hafi kwima, nuko ushaka ko hatazabura n'umwe mu bwami bwawe, ahubwo ko twese dukizwa ngo tuzabane nawe ubuziraherezo. Uwiteka, twese hamwe abana bawe, utwigishe gukora ibyo ukunda, kandi tubashishe tuzibukire ibyo wanga. Twemerere udushoboze ijambo ryawe turibikire mu mitima yacu kutagucumuraho, maze ritubere impamba n'urwego tuzuririraho mu bwami bwawe bwera bwo mu ijuru. Ni mu izina ryawe rya Yesu Kristo tubisenze, kandi twizeye kubibera ubuntu urakoze. Amena. Muhabwe umugisha n'Uwiteka, ndabakunda.